Muhoberane nimushaka, muhambirane nk'umuba w'inkwi n'uwawe n'impamo ya Mungu. Hamama cyane, aho hantu hari réseau sha, aho hantu hari réseau. Zamura musumba zose, izindi uzihine. Ngo abasiribateri b'abasore bajyaga batereta, batera imitoma, barababwira ngo "Stop from today." Yabahaye konji y'iteka ryose. Umubyeyi yabambitse ibirato bikwetuye rwose, urabona ko uwabatuma ku nkiko bacyura ishya. Ariko abaje imbere baje birakaje nk'abanyerondo b'umugoroba, sinzi ikibazo bari bagize. Nimuseke abanyakubyara, nimuseke, iwacu ni amahoro kandi n'iwanyu ni ayandi, turabizi, dusangiye u Rwanda. Icyo ukora kimwe, nyakugira inka n'abana, ntabwo twajya kubanika izuba nk'inyana y'umwanzi, ahubwo uze kunyemerera ubwo wongere unama n'inshuti yawe akwereke uwanze kuba ikirara kitagira umuraza akabaraza ku. Baragahorana Imana yewe, yakunda urukundo rwawe hakiza, rutita ku mafaranga. Niba gihangama kimwe cyahanze ibintu yewe, umwambari w'uwo mwana shenge ukagenda na senge asa nawe mubyaye mama we, aragahorana Imana yewe. Jean Pierre ndamuzi shegewe, bano umugabo w'intore icyangwa umwana nkawe yewe, tukazawanitega umwambari w'uwo mwana shegewe ukagenda nka se asa nawe mubyaye mama we, baragahorana Imana. Kamisa ndakushimira, Kamisa Rudasingwa, turasingizwa. Kamisa wigenga kamuhunga mukubagiza barakuye gusa. Yego. Yakunda umugabo ishangewe, wanamuguza waza ntabirate ku bandi ba yewe babakina ku kubiba. Murakoze cyane. Muramukirize hariya, ntabwo nagusuzuguye kuko turubahana. Ndabizi, nta fura isuzugura. Nagira ngo buriya ntumva n'abandi bagabo duserukira umuryango wa Hakizimana, nagira ngo ntaza kumva jyenyine, hato sinumve neza, nubwo ntakunda gusobwa. Twamusuhuje rero, twamuramukije nk'ababyeyi, nk'uko twashimye rero inkwano n'umukwe turamushimye. Nuko muhuze ibiganza n'impundu z'urwanaga mwakoranye. None rero ubwo dushimye umukwe, ndagira ngo ntumire wa muhungu wacu. Kagira Imana. Akora ibikurikiyeho. Yego. Abahe n'icyicaro bakwiye. Murakagira Imana. Urakoze, urakoze. Ubwo mubaye nka ya nka yabyaye mu kitima z'urwanyu, rusigaye n'urw'abashumba, namwe mu bisigenge gasize k'iyi misango ngo mbivavanure. Jean Pierre Kasatsi wa Gaconze, wagira ngo waraye muri dry cleaner, umusirimu cyane, mama ya Mungu. Umuryango avukamo rero mumushimire ko atanyuze mu cyaha hafi ngo ahinguke dobandi, muhuze ibiganza mumushimire ko atanyuze mu cyaha. Uyu musore wamutuma ku nkiko yacyura ishya, urabona ko ibitugu bye rwose byaheka imivanda. Nzinzi wa Nzigiye, mfasha tumugeze mu twicara abatwari tutari utwa Nyaruteja, yicaze yombi. Kirigita inzebe zikiranye n'indoho, umurya wawe wakunda bya cyane waje. Iyo udahari turaserwa, waje turasusuruka, nta kintu ukanga iyo tuze kubaho, kuko n'ubundi muri. Gashabure urarinda mpinguka aho uyiheje sinagucibwa. Uyu ni umuhanzi w'umuhanga witwa Zizibazigiye. Inkuru bakire yatabutse kuri rwanda w'ikinyarwanda. Urakoze cyane. Urakoze cyane, Nzizi. Urakoze cyane. Nimuhindukire mumurebe Jean Pierre aho ahagaze. Iyo ageze mu rugo iwacu n'umwana, buriya ntabwo ari umukwe. Hari abantu bajyaga bita abana bakazana kugira ngo bakuririze ka kageso bajyaga bagira, ariko uyu munsi abantu barabatuwe. Aza kwegera n'uyu mugabo sha, uri umuhanga mu gutoranya. Nanjye mbaye nduhitamo uyu mugabo sinamuhitaho rwose. Urabona ko yatwerera neza, ni impamo ya muntu ko ari itambuka. Uyu ni paro ufite ipinda ku ikofi. Yamaze kugaragaza ibimenyetso by'abamiliyoneri mu irugu, imihiro yaragaragaye ntacyo rwose. Umuhanga aba basirimu basigaye nabo bagabo ubabwira uti batatu hariya, abandi batatu hariya, bagaba imyanya ati kwenda paresha. John nkunda cyane, yewe ngiye gusura ijana nkuru nkunda cyane, yewe n'abakumbuye ababyeyi beza cyane bashira iminsi tutabonana, yewe hashize iminsi tudatarama, yewe utomutoze babirenge rurabo rwera isoko kwicece. Ubuzima ni amahirwe aragusekera, uzasa nk'iyo ugiye umerewe neza. Abatasekeye ntuzabaseke, jya umenya ko iby'isi ari ntizo y'Imana. Agasaro twashibutse icyogere mu bakobwa, ubugize neza uhesha ishema imiryango. Uri ikirenga tugutezeho byinshi, dore bene inganzo twaje kukuririmba. Shami twashibutse Mariya wacu, igendere niko bigenda, uziyubakira urugo rw'amahoro ruzira icyago n'icyahagane. Mari, umukobwa udaseka yabaga n'ihene, gerageza useka. Mpamo ya Mungu rwose, seka. Yasente nyakugira Imana. Karame, karame. Mushiki wanjye ari kumwe na barumuna banjye bamwigombye, baje bamwizaniye kugira ngo baze bamenye ibyabereye aha ngaha, ubagezeho imyanzuro y'inteko izirikana y'umuryango mugari. Reka mbasabe bakwegere cyangwa se ubasange. Indinde ni ebyiri, habanza ndinda mubyeyi, hagakurikiraho ndinda mwana. Nanjye reka nsabaganye negamira inkingi ya kana kazimbe cyura inganji n'urungano, ubundi nimunkenera Utyo. Igihe twavuganaga bya bindi ntabwo byabaye amasigara cyicaro. Mfite akandiko naguteguriye, genda uze kugasoma. Nyamukuru, abandi nimudashobora kuzumingira kure, ndahamagara n'abagatoroshi numva modeli karashamye na Keza nabo baze babangamire. Aha mujye kwisengerera agasoda kuri butike, mugereke akaguru kuri kagenzi kako, ubundi mushiki wanyu ataza guhoberana n'umukunzi mumureba mukaba mwamutera isoni, akabura ukamuhobera neza. Ariko isoni ni iz'umuntu ufite ibyaha. Mwebwe nimujye kwisongera agasoda, ibyo mwashakaga se ntibikunze ngaho ko nta muki mwambaye. Nimumuhereze Jean Pierre, Jean Pierre iyo nkoni ihereze pari. Ibyo mwakoraga byarangiye, nimwururuke, mwururuke muze mbereke. Hari ikindi ukeneye ngo bakiguhe nacyo? Ati ntabwo mbyemera. Agacupa ka fanta, agacupa ka fanta, agacupa ka fanta. Reka nze mbahere. Abagabo bakunda gusoma baba bameze nk'iyo. Munyanyagire. Barakoze cyane. Ngaho rero bati turacyamukunze, ibi bintu byo kumurekura ntabwo tubyumva, ariko nuko bigenda. Mari basezere abwita uruvare. Yinyombora gake gake. Noneho reka mbasabe mururuke. Uyu uko mwabigenza kose ze ko ari mushiki wanyu nyine, nta kindi mwamukorera, namwe muzashaka ahandi, namwe mugende mubarebemo abakobwa bamaze kurenga ubwangavu, ushaka asanga yoroheje umwego. Tambuka rwose, tambuka rwose, muhoberane nimushaka muhambirane nk'umuba w'inkwi n'uwawe, ni impamo ya Mungu. Hamama cyane aho hantu hari rezo sha, aho hantu hari rezo, aha hantu hari rezo, mureke Imana ibatelefone we. Utyo urumva ari sawa. Uyu mukobwa ni mwiza, ni mpumuro ngo ni love you too much. Maze rero buretse Jean Pierre, buretse fata ikiganza cy'ibumoso, cy'ibumoso ni kiriya. None icyo kiganza gifite intoki eshanu, habamo meme, mukuru wa meme, mukubita rukoko, azamo na musumba zose, zamura musumba zose, izindi uzihine. Ngo abasiribateri b'abasore bajyaga batereta batera imitobe, barababwira ngo stop from today, yabahaye konji y'iteka ryose. Bwira pare noneho uti mpereza ipingu mukatire igifungo cya burundu mu mutima wanjye, umwambike impeta itagira umukunjo, kuko ubwo umukunda ari inyanja, ubwo ntuzamukoma n'inkonji, uzamukunda utagira konji. Bonezamo neza. Ubikoze neza, bakwima amashyi neza, ariko icy'ingenzi ni uko mukundana. Musobeke n'intoki. Zamura rwose. Iteka bebe, uri uwanjye bya nyabyo. Ati bose bamenye ko ari njyewe ugufite, uzamura urutoki ntambike. Mariya arimo aritegereza ibyo umukunzi amukorera, umwana uzi ubwenge baramusiga akinogereza Mariya. Barakoze cyane. Mari, uyu mugabo nawe ugenda useka, kandi abasore bari aha yenda bagira iyerekwa sha. Ati naguteguriye impano nini cyane, abakongomani bajya bavuga ngo senta. Jean Pierre ngo wakunze ugukunda, niyo mpamvu yaguteguriye impano itatseho akarabo. Alala. Mariya ni umuhanga mu gushyira amagi akamamaho, ntabwo akandakanda nk'abumva ibitoki byahiye. Hari abasore bahobera abakecuru ugasanga bahambiranye nk'umuba w'inkwi bafunganye ubukwasi. Ariko we uburere yarabuhaye, kandi uburere buruta ubuvuke. Hagati ababyeyi bajye hagati. Aha ati Mari, ati mpera mama kugira ngo atwambikire umubyeyi. Mari hereza mukecuru. Cyampi, subira mu mwanya wawe udakingiriza kameramani. Utyo ati twambikira umubyeyi, ni we wenyine wemerewe kuba wamukora mu ruhanga. Urakoze cyane. Ati uri umutware. Utyo ati ntituzaguharara ngo tuguhararukwe, uri umutware w'umuryango, akira ikamba ry'uburere bwiza. Iyo ni inkoni imeze nk'imwe Mose yari afite akura ab'Imana muri Egiputa kwa Farawo. Intege zimaze kumubana inteja, inkoni y'ubutware yayihaye Yosuwa mwene Nuni, aramubwira ngo aba bana b'Imana bakomezanye bageze i Kanani, kandi abajyana uko. Nawe intege nizikubana inteja, uzarebe umwana washobora inshingano umuha ubutware. Itambike Mariya n'abakoreho na mukecuru akoreho, ntacyo bitwaye, kiba kigifite umutemeri. Iyo umutemeri utakaye gihinduka ikibo, ntabwo ari ikibo rero, ni igiseke. Gitambike Mariya n'abakoreho. Hamaho, hamaho. Iryo ni irenga kandi utazi irenga ntamenye irengero ry'ibicu. Babyeyi, umubyeyi afite inzandiko yabateguriye. Mariya na Jean Pierre, murahurizaho ibiganza mwakira urwandiko umubyeyi yabazaniye. Mama nawe agiye gusasanura mu isakame, sake ame sakame. Agafuka ko mu ntoki niko.